gitsitsi nyawe. Iriwe cyangwa mwaramutse bivanye naho buri muntu wese aherereye nk'ibisanzwe muri kumwe na gitsitsi. Uyu munsi rero nkaba nabazaniye umukobwa muto utose, umukobwa mwiza uhehereye, nkaba ngiye kuganira nawe. Umukobwa umeze ute? Umeze neza. Bakwita nde? Banta Betty. Bakwita Betty. Mbere yo kukwita Betty, si ubusanzwe witwa? Nitwa Betty. Witwa Betty? Yego. Okay, uyu munsi rero nifuje kuganira nawe, tukagira byinshi bitandukanye, tuganira ku bintu abantu bamwe cyangwa abandi bajya bibaza. Uriteguye? Nshuti mudukurikiranye rero, mbere yuko dukomeza ndagusaba gukanda subscribe kuri utarayikanda, ugakanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byose dushyizeho ujye uraba uwa mbere mu kubibona. Like na comment ntubyibagirwe. Betty, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Betty, reka nkubaze, ubusanzwe mu buzima busanzwe Betty ni muntu ki? Betty akunda iki? Betty ni umukobwa mwiza cyane. Betty ni umuntu ukunda imboro. Ukunda imboro. Ese imboro ukunda, ni imboro imeze ite? Ni imboro iteye ite? Ni imboro nini kandi ndende. Imboro bita uruhosho. Uruhosho. Ese iyo mboro ibiteye ite? Nsobanurira muri make. Iyo mboro ubundi ibibyibushye, ari ndende, kandi iswera neza, ikanyaza neza. Ikanyaza neza. None se hagati aho ngaho ni iki ukunda, hagati yo yaba kukunyaza cyangwa kugucumita? Ikintu nkunda nkunda umuntu uswera akanyaza, akansunika byeyi, nkumva ndoryoshye kandi nanjye ubwanze nkabibona. Akakunyaza akanagusunika. None se njyewe nkanjye gitsitsi, sibyo? Ndamutse nje akubwira ati Betty njyewe ndagushaka, sibyo? Ukambwira ati ntaribi, narangiza njye nkaza, tukajya ku buriri, urumva? Narangiza nkaswera ncumita gusa ahita nigendera. Aho wabukishe bulo. Ngwiki? Aho wabukishe. Naba nkishe? Wabukishe kabisa. Mu buhe buryo si cya mbere si uko yumva. Ncumita ntunyaze. Erega igituma umugore yishima. Ni ukuntu umuntu umuragura akamushimisha akamunyaza. Bikagenda neza. Buriya umugabo yakongore nakunyaze ngakumara umushyukwe kandi urangize nawe arangize. None se ubu ntabwo nshobora kukurongora nkagucumita byonyine ukarangiza? Oya, ntabwo byakunda. Nkunda njye umuntu uswera akavangavanga, asunika, akanyaza, kandi kiba cyinshi muri byo. Kunyaza. None se ubwo ufite amazi angana iki? Mva n'akarindwi kaza, bro. N'akarindwi ka? Kabisa. Umuntu akakunyaza akarindwi kakaga? None se reka nkubaze, sibyo? Ndabona ufite uburiri bwiza. Ubu aha hantu wakemera yuko mpakunyariza? Okay. Sinakumanura kwita pidu ugakora umuti bulo. Aha. None se Betty, ubwo ngubwo kugira ngo umuntu ubundi akurongore bisaba iki? Okay. Iyo nagukunze njyewe urandongora. Byaba ari umushyukwe mba mfite njye naguhera ubuntu bulo. Iyo udafite umushyukwe se, ndamutse nje udafite umushyukwe, uhagurukira kuri angahe? Ngo numvaga ko ari ijoro rimwe, ijoro ryose ni ibihumbi mirongo irindwi kwa Betty. Wa wundi wahirahiraga ashaka kuvuga ngo azajya gufata ituru kwa Betty ngo ku bihumbi bita abyibagiwe cyukuru uzaza akangurusha neza. Aha, urakoze cyane. Uzaza ka akangurusha neza aho hantu nshaka kwamenya. Ese bakugusha neza gute? Bisaba kunyingenga, bisaba kubiri, bose neza ukangurusha.
mutwe umuntu mbaje akanyere n'umuntu nyanza agafata imboro akayifata bigice kuna bari ndende akayifata bigice akagubita ku mishino agakubita none se deti hari ikibazo mpisengera ubu umuntu ntashobora kukunyaza ntunyanya ntabwo byakunda ntabwo byakugutuma habuze ikizi ugira ibintu none se ubwo mpita nibaza abantu bose niko banyara okisenge nsibizi kumanye n'indanze byarahanye bibo none hagataho ngaho sibyo nshaka kukubaza ikibazo kimwe dusoza ni iyihe posteri ukunda njye nkunda posteri yo kumanika akaguru umugabo ubwo akaba ari hehe cyangwa se wakamanitse gutyo akaguturuka inyuma none si icyo gihe arakunyaza bikagenda neza kabisa hari ukuntu azamuka ajya kumbijya ukabona ni neza mama aha Betty urakoze rero turagushimiye kuri iki kiganiro tugiranye ndatekereza ubutaha nitugukenera tuzakubona mbona kabisa Okay ndabashimiye inshuti zacu rero mudukurikirana ngusaba gukanda subscribe kuri uwo utarayikanda ugakanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byose dushyizeho ujye uraba uwa mbere mu kubibona nk'ibisanzwe mwari kumwe na gitsitsi ndetse n'inshuti yacu yitwa nde Betty kandi ubahaye ikaze ku bantu bikwije kabisa sawa urakoze cyane Betty namwe